Mpereza inkwenene. Sasa bimeze bite se mama? Ndababaye. Lucky, noneho tujye. Shake kora birakwiye byo se nkubeshye, reba nk'ubu twaburaye hasi turabigenza dute koko, eh? Wowe tuza, tuza. Hari akashwa deal uzi se man? Tujye muri urize? Iriya korodoro igiye iburamo abakire. Hariya inyuma hariya kwa muzungu. Hari impumyi, Akazi hari karibyo. ibitumva, ngo ntitubure icyo dukora. Hariya ntitwabura iki, hariya nta ntitwabura ikijijisi dutuburira kabisa. Ugize ngo bombo clap. Ntabwo byakoroha. Iyi korona natwe abajura yadukoze. Natwe tugeze se korona yaraje n'abantu bari impumyi nabo barahumuka, ngira ngo siko nta muntu wagituburira man. Impumyi zarahumutse n'abatoromayi ubu yareba iyo aza kuba hari ntiyari kurindira Yesu, yari kwicarira. Ahubwo imvuga aba ariyo ngiro man. Aho reka nze mbite ndeba n'aya marinete yanjye tujye. Reba za rinete urumva. Uri umujura. Ugize ngo bombo clap. Urimo kungonga umubyeyi. Ndasaba guca. Yakibyibushye. Izi mpumyi ni nduzi Ngaba. Ndareba reka. Amafaranga ari ye? Nta n'igiceri mfitemo. Mwatuma Gisaka. Ese gifite n'amafaranga nibura? Nta n'igiceri mfitemo cy'100. Izina ry'imana gifite igafunguzo konyine pe. Ego ntabwo kuvuga ka toilette yo mu rugo. Izi ni za telefone bitamisha imisumari. Eh, n'umuntu ya telefone kanjye. Iyi ni telefone. Fungure washize. Iyi toilette yo mu rugo. Abo muri telefone yanjye, muri telefone yanjye. Toilette se mu kintu. Ziba mvuga mureze iwanyu bakingirana mukingirana amabyi. Ugize ngo Ntabwo ubizi. Kandi ibintu rero wikorera. Do nta kintu kirimo do. Nta kintu muri busangemo. Abo ndi ntwara igiseke cyanjye nanjye ndashonje. Ubu kirimo kiragenda kirya gusa. Aba we. bombo clap. Ibi ni ibyanjye. Mwansubije agatelefone kanjye kuko. Mwansubize agatelefone kanjye. Umva rero. Okay, harimo ikiro cy'umuceri ariko nta kibazo turanakirya mu kanya nta Baba we. Uzi ko bagiye hashya Iyi icyumweru. telefone iriho amafaranga. Telefone nayiguze 7000. Do nimuyitwara. Ahubwo se mumbwiye murarya ahangahe? Nayiguze 7000. Aho turya wowe ntabwo akureba. Uzajya umunwa kugeza rya. Ubundi ntaragufata ngo umufuta wawe nkurege neza, amafaranga ari ye? Ni telefone yanjye do nta Do usibye ejo bundi do banyurije amafaranga. Hari 20,000 banyurije. Ariko ntabwo mwayakuraho kuko do pini ntayo muzi. Hariho n'amafaranga. Pini do. Hariho pini ntayo hariho mwabona. amafaranga angahe? Pini ntayo mwabona. Hariho amafaranga angahe nyine? Erega papa password ye niyo yoroshye rero yanjye do ntayo mwabona. Rero yabwize ukuri. Ubu rero ugiye kuhita ubwira. Iya papa ni 1 1 1 5. Ariko yanjye ntayo mwamenya. Ntayababwiye se? Ntayababwiye ko ari 4 5 2 7 nta niyo mwazamenya. Uzagira umunwa kugeza rya. Ahubwo se ntibize agatelefone kanjye. Ugize Nta ngo kintu wakoresha. Agatelefone se. Reka tutagukubita. Ese mwasubije igisheke cyanjye koko? Ok, igisheke cyo kimuha. Do uzi ko umuceri tuzawurya icyumweru. Urimo urarya nta twana. Urimo urarya wagira ngo ya niyo yagitanze imbere. Ushaka telefone? Yego. Wayimpaye koko wayimpaye. Iyi niyo ushaka? Telefone. Ndayishaka. Hindukira nyibure. Shari. Hindukira. Cyane ni bombo clap. Abagome. Run. Mama ahoraho kumbona ngo umpereze inkwenene, ndi ikiremwa muntu w'inkonyora boshye isenene. There's no peace without love. Yeah. There's no peace without happiness. Yeah, nyorohera. Untabare ngoswe, wiba nk'abagome baharanira ngo ngorwe. Roho si nk'umwenda ngo yenda n'ikikido.